twongere tugusuhuze wowe mukunzi wa chano yacu, by'umwihariko umukunzi w'ibiganiro tubategurira bya buri munsi. Urakoze kuba wahisemo kubana natwe muri iki kiganiro. Niba ari ubwa mbere rero tubanye, mbere y'uko tukubwira icyo tugufitiye ku meza cyangwa se icyo twaguteguriye uyu munsi, tugiye kukubwiraho byinshi. Twakwibutsaga ko wakora kuri subscribe kugira ngo tujye dukomeza tubane no mu bindi biganiro tuzajya dukomeza kugutegurira. Ariko nanone niba atari ubwa mbere tubanye, tukagushishikariza kuba waduha like, share, ukatugira na comments uko uba wabonye video zacu, noneho kugira ngo dukomeze dushyiremo ibindi bitarimo mu byo tuba tutabahaye muri video zizajya zikurikira. Urakoze rero kuko ubikoze. Uyu munsi rero nta kindi tuje kukubwira, tuje kukubwira ku rubuto ndetse rufatwa nk'umwami w'izindi mbuto. Urwo rubuto nta rundi ni umwembe. Tugiye kuza tugaruka kuri kamwe mu kamaro ko kurya umwembe nk'umwami w'izindi mbuto. Umwembe rero ni umwe mu mbuto zizwi cyane kandi zikundwa na benshi kubera impumuro n'uburyohe wifitiye cyangwa se wibitseho, ukungahaye ku ntungamubiri zitandukanye. Dore ko nk'uko nagarutse nahoze mbikubwira, witwa umwami w'izindi mbuto. Uba mu mabara atatu: icyatsi, umuhondo ndetse n'umutuku. Ushobora kuba wakwibaza ati ese umwembe ukungahaye kuki, cyangwa se kurya umwembe bishobora kumarira iki umubiri wawe wanjye? Umwembe ukize cyane ku ntungamubiri nyinshi, kuko ugaragaramo hafi vitamini 20 zitandukanye zose zisangwa mu mwembe. Hasi ibyo gusa kandi, kuko mu mwembe dusangamo n'icyo twakwita fibre cyangwa se intungamubiri ndodo zifasha mu igogora ry'ibyo umuntu aba yariye. Ariko hari n'izindi ntungamubiri nyinshi by'umwihariko dusanga mu rubuto rw'umwembe. Mu rubuto rw'umwembe kandi nanone dusangamo vitamine C yose umubiri ukenera ku munsi, ushobora kuyikura mu mwembe. Aho umwembe umwe wa garama 100 ushobora kuguha byibuze iyi vitamine ukeneye yose ku munsi. Kimwe cya kane cya vitamine A ifasha no kubona neza, gukora neza cyangwa se kukurinda indwara nyinshi zishobora kwibasira uruhu. Ibi bishatse kuvuga yuko niba ufashe umwembe umwe byibuze wa garama 100, ushobora gukuramo vitamine C umubiri ukenera ku munsi, ukaba wakuramo vitamine A kimwe cya kane cyayo. Iyi ngiyi ishobora kugufasha mu buryo bwo kwita ku ruhu rwawe, si uruhu gusa, kuko iyi vitamine A igira akamaro gakomeye mu buryo bwo kwita ku jisho ryawe cyangwa se mu buryo bwo kureba neza. Ubushakashatsi buheruka gukorwa bwerekanye ko umwembe ushobora kukurinda kanseri ku rwego rwo hejuru. Kanseri twavuga ni nka kanseri y'amara, iy'ibere, y'amaraso ndetse na kanseri y'uruhago ku bagabo. Umwembe wagakwiye guhora uwutekerezaho buri munsi, kuko ni umwami w'izindi mbuto.
niba wifuza urubuto rukungahaye kuri potasiyumu, tekereza ku mwembe, kuko umwembe wa garama byibuze ijana uvamo ingano uvamo ingana na miligarama 153. Ibi kandi byabera byiza abantu barwaye cyangwa se bifuza kwirinda indwara z'umutima ndetse n'indwara z'umuvuduko w'amaraso, dore ko arizo zikunze kwibasira benshi muri iyi minsi, zikabagiraho ingaruka zikomeye ndetse n'ubumuga, ndetse ubushobora no kuvuka igihe kirekire cyangwa se ubudakira. Ibishishwa by'umwembe nabyo kandi ntiwagakwiye kubyirengagiza, kuko ibi bikungahaye kuri phytonutrients, izi ntungamubiri ziri mu bishishwa by'umwembe zifasha umubiri guhangana n'indwara zitandukanye zirimo kanseri, diyabete ndetse n'indwara z'umutima. Ibi nabyo wagakwiye kubimenya ko ibishishwa by'umwembe ari ingirakamaro ku mubiri wacu mu kuturinda izi ndwara. Ushobora nanone umwembe kugufasha gukomeza amagufa, kuko ukize ku myunyu ngugu nka kalisiyumu ndetse na vitamine D. Izi zishobora kugufasha guca ukubiri n'ibibazo byibasira amagufa. Ku bantu bifuza nanone kugabanya ibiro cyangwa se kugumana agataye, umwembe wagufasha cyane. Kurya nibuze umwe kugaragaramo karori 100 mbere yo kurya bikugabanyiriza kurya ibiryo byinshi, kuko wongera n'amazi mu mubiri, ibyo bikaba byagufasha mu buryo bwo gufungura. Kuba ukungahaye kandi umwembe kuri vitamine E bituma uba urubuto rwiza ku batera akabariro, kuko ubongerera akanyabugabo n'ubushake kandi ugatuma imisemburo ikora neza. Si ibyo gusa kandi, kuko umwembe ukungahaye ku muringa, bituma umwembe uba mwiza mu mikorere cyangwa se mu mikorerwe y'insoro zitukura, kuko umuringa utuma zikorwa neza kandi vuba. Nk'uko twabikubwiye, twakubwiye ko vitamine C iba mu mwembe cyangwa se pectin na za fibre, byose biba mu mwembe bituma igipimo cya cholesterole mbi mu maraso kigabanyuka, bityo bikakurinda bikanakugabanyiriza kuba warwara indwara nyinshi zitandukanye zototera umutima. Umwembe dusangamo kandi tartaric acid, malic acid na citric acid. Izi nubwo ari acid, ariko kuba ziri mu mwembe bifasha uwawuriye kuringaniza acid n'imyunyu ngugu mu mubiri. Kandi ni urubuto rwiza ntigogora nk'uko twabikubwiye, kuko rwifitemo amafibre. Mu mafibre dusangamo nka za ester, terpene na za aldehyde, byose bifasha urwungano ngogozi mu gukora neza, bityo bikaba byagufasha mu igogora ry'ibyo wariye. Ukaba rero ufasha n'abashobora kuba bagaragaza ibibazo bimwe na bimwe, nk'urugero impatwe, constipation, agira ikibazo cyo gutumba nyuma yo kurya umwembe. Nanone ushobora kuba igisubizo
mukunzi wacu rero wakoze kuva wadukurikiye twizere yuko hari icyo wungutse muri iki ikiganiro twari twaguteguriye ku kamaro gahambaye cyane umwembe cyangwa se umwami n'izindi mbuto ufitiye umubiri wacu by'umwihariko mu kubungabunga no kwirinda indwara. Murakoze rero, mukomeze kugira ubugingo.